Hey beautiful people, what's poppin'? Nizere kumeze neza cyane aho muri agiye atandukanye mbaye ikaze hano kuri The Focus iwabo udusobanuye tugufare ko tumeze fresh. Musigiye kwasobanura agafilme ko ngo kubwa Hindi biographical sports drama kitwa Dangal. Icyo saba gusa ni ukumwandira kuri like na share hanyuma tukirira show. Umukinnyi wanze w'agafilme kacu ni umuhinde wabuze akina umukino wo gukirana Mahavir Singh Fogat. Uyu mugabo rero kera cyane uba aravuye muri ibintu byo gukirana ahanini ko ibibazo by'ubukene ubukano kanya bakwamuye mu kazi ko mu biro. Usa igicamunsi kimwe Mahavir yari mu biro aho yari kureba imikino olympique yabereye Seoul muri 1988. Aha rero mu biro abakorana n'undi wahoze ari umuchampion ku rwego rw'intara Hakinda. Ndetse ubwo bantu babiri barimo kuganira byarangiye hari akantu batumvikanye bahita bemeza guhangana mu nyine kugira ngo barebe urenze. Nk'uwahoze rero ari champion mu ntara y'iwabo ndetse akaba ari nijije kurenza Mahavir Hakinda abafite icyizere ko mu Rwanda agiye kutsinda. Gusa umurwano ugitangira Mahavir baramuteruye badimba hasi mu masegonda make cyane ndetse rezita ni nk'uko zagumye muri raundi zose zakurikiye uko ari ebyiri. Nyuma y'aka kamace rero Mahavir yasabye Hakinda kutirakarira kubera yuko adatsinzwe ku muntu uraho ngaho usanzwe ahubwo atsinzwe n'uwahoze ari champion mu mukino wo gukirana ku rwego rw'igihugu. Ndetse uyu mugabo Mahavir nubwo yaravuye muri wa mukino wo gukirana imyaka myinshi ize ariko n'ubu ngubu zo gutsinda umudari wa zahabu ku gihugu cye n'ubuzo zitaramuvamo. Bityo rero abahora yifuza yuko agomba kuzatoza umwana w'umuhungu azabyara kuva akiri mutoya. Bityo rero igihe we n'umugore we Daya bari bategereje umwana wabo wa mbere Mahavir yahoraga yitegereza ku rukuta imidari n'amafoto y'ibintu yagezeho akarota yuko byanze bikunze umuhungu azabyara azazana imidari irenze ingiyi. Gusa igihe umugore we Daya yabyariye umwana wabo wa mbere basanze ari umukobwa bamwita Gita. Aya makuru ntabwo yashimishije papa ariko n'ubundi akumana icyizere. Noneho abaturage barabizi no guhinda kwabo no kubeshya batangiye kumuha inama za fake fake ngo z'uburyo yakoresha kugira ngo atere inda y'umuhungu. Baramubwira ati wowe ujye ugerageza ku cyumweru mu gitondo buriya ngo ni hatari. Abandi bati jya wiriza gutera inda y'umuhungu bisaba kwirizamo iminsi mikeya. Nyuma y'umwaka yari gukurikira za nama z'abaturage za fake bagiye bamuhiriza n'ubundi rezita ziba zazindi arongera akabyara undi mwana w'umukobwa wa kabiri bakamwita Babita. Umva papa yari yaravuze ati rero nuko azingerageze ku nshuro ya gatatu rwose ntanga isomo. Gusa Mahavir no ku nshuro ya gatatu n'iya kane yongeye kubyara abana b'abakobwa iyi couple siva mu byo gushaka umwana w'umuhungu. Ewana Mahavir noneho bwa nyuma na nyuma ariyakira avuga ati umwana w'umuhungu yarabuze ndetse n'aya mafoto yari ku rukuta arayamanura avuga ati byararangiye. Nyuma rero imyaka yari ikubise hanyuma w'abana Gita na Babita ubungubu baba baramaze kuba bangavu ndetse baba bameze nk'abandi bana bose b'abakobwa muri karitsiye ariko bo baba batinya papa wabo kubera ukuntu bakanira byatari. Umunsi umwe rero Mahavir yagarutse mu rugo ahageze asanga abaturanyi bahagaze ku nzu ye aho babaje kumuregera Gita na Babita ngo babakubise abana babo b'abahungu. Ndetse aba bana b'abahungu ubona yuko bafite imbaraga y'abantu babahindutse itaka babakobwa bakubise bikomeye cyane. Ariko nka papa wo kugira ngo abaze abakobwa ikintu cyatumye babikora Mahavir yahise abwira aba bakobwa be kumwereka uburyo babigenje nyine kugira ngo babashe gutimbura aba bahungu. Papa abonye ukuntu abana bazinze udusore bakadukubita hasi yahise abona ukuntu abana be bafite impano mu mukino wo gukirana ndetse ahita anabona yuko aba bana ntaho batandukaniye n'aba bahungu yifuzaga ahubwo ahita atangira kwivuma kuko kuba yarashakaga ngo abahungu kandi abakobwa be babe bari imbere y'amaso ye iki gihe cyose. Mu ijoro rero Mahavir yabwiye umugore we Daya yuko ashaka yuko abakobwa be bakina umukino wo gukirana kandi mu muco w'abahinde umeze nk'uwa gakondo ngo umukobwa kuba yakora ikindi kintu gitandukanye n'imirimo yo mu rugo byari ikizira majapu. Daya rero yatewe ubwoba n'iki gitekerezo aho yatangiye gutekereza ati si abaturanyi bazabitekereza gute n'ibiki n'ibiki. Gusa Mahavir amusaba yuko agomba kumureka agatoza bano bana byibuza mu gihe cy'umwaka yabona nta bimenyetso byo kuzamuka ku buryo bagera ku rundi rwego akazabihora bakazakora ibyo bashaka. Bityo rero ku munsi ukurikiyeho Mahavir yabyukiye abana be Gita na Babita mu gitondo saa 11 arangije atangira kubatembereza aho ngaho muri karitsiye. Abana bahise batungurwa no gukubitana n'umucuruzi w'ibiraha bakunda byatari. Ubwo bari abana batazi ngo ni ibiki ariko ibiraha bamucuruza abahereza babimira burungu uri nk'imbwa imizi y'ijisho. Bamaze kubisoza rero Mahavir yahise ababwira ko kuva uyu munsi bibujijwe kurya ibintu byavuye mu mavuta cyangwa se ibiryohereye ndetse ngo bagomba gukurikiza amabwiriza ye n'indyo yuzuye no kwitoza nk'uko abandi bantu bose bakiri mu kino gukirana baba bagomba kubigenza. Abana rero ntabwo babashimishijwe na bino bintu ariko n'ubundi ntabwo babashobora guhakanira papa wabo inkoni zari kubica. Ndetse nyuma y'ibingibi yabirukankije ibirometero n'ibirometero ku buryo abana bagarutse mu rugo neza umubiri wose uri gutonekara ariko kubera yuko n'imyenda baba bambaye bimeze nk'itabemerera kwirukanka cyane
papa byarangiye abakubisuduka butora tw'umukazi ni wabo witwa Omkar. Utuguru kwabo rero twagendaga tugaragara mu baturage aho ngaho murabiza abahinde n'umuco wabo Ewan. Baravuze batangira kwita Mahavir umusazi ubwo kuba ari gutuma abakobwa be abagira nk'abagabo, ariko Mahavir we ngibi nandi kintu yabimubwiye arabyihorera. Ku buryo rimwe mu minsi Gita na Babita kubera kwituza cyane guhaguruka byabagari ikibazo, ariko n'ubundi Mahavir agakomeza kubafurusa kugira ngo abana bagende bagire potential babe fit. Nyuma rero abana bamaze kuba fit cyari cyo gihe no kugira ngo batangire kubatoza ibyibanze muri wa mukino wo gukirana. Ariko ubwo ukuriye agastade abantu bitorezamo aho ngaho ibyo gukirana muri karitsiye ntabwo yemerera abana bana kuza kwitorezayo. Nyuma y'agahi rero papa wari usanzwe yifite gahunda Mahavir yaragiye abakorera karingi mu mbuga y'iwabo. Hanyuma nyuma y'iminsi mikeya ahita abona yuko abana be bakoga baba bakeneye guhanganamo n'abana b'abahungu nyine kugira ngo niba ari n'abazahangana nabo n'ubundi mu mikino yo ku rwego rw'igihugu bazabashe kubatsinda. Bityo rero akana kagahunga ko gashobora kwemera ko bahangana abari nta kandi abari wa mukazi ni Omkar. Omkar rero bamuzana yinjira muri ringi bwa mbere Ewan yiza kubita bwa bukobwa amasegonda makeya cyane. Gusa uko iminsi yagiye yicuma abana b'abakobwa bahoraga batsindwa byabafashije ahubwo gukomeza gushyiramo imbaraga no kureba uburyo barushaho gutera imbere bakabasha gutsinda. Ubwo byagezaho nubwo umuryango wa Mahavir wari usanzwe ari aba vegetarian batarya inyama, Mahavir akibona yuko abakobwa be bakeneye utuntu twa proteine igiye guserera n'umugore we Daya kugira ngo yemere ibintu bana babahereza akaboga bagire vitamine. Ndetse Mahavir ajya no kumvisha umucuruzi wa busheri aho ngaho muri karitsiye kugira ngo amugurishe inyama ku giciro gitoya, aho amusezeranya yuko abakobwa we nibaramuka bamenyekanye bakabyamamare bazajya bamamaza iri duka rye. Ariko ubwo hagati muri ibi ngibi byose papa batarigeze abaza abakobwa be ubundi kintu bifuzaga mu buzima. Ibintu biza gutuma Gita na Babita batangira kurambirwa gukurikiza amabwiriza ya papa, nyuma batangira kuza kuburana bavuga yuko ngo iyi myitozo iri kugira ingaruka ku masomo yabo n'imisatsi. Ukurikije rero Mahavir uko yahoze, Mahavir yavuze yuko amasomo ngo atajya arangira ari ibihoraho, ariko arabwira ati icyo ngiye kubakorera ku musatsi. Abana rero bahise bishimira bavuga ati tubashije kumvisha papa nyine ibintu bigiye kugenda neza. Gusa ibyishimo byabo ntabwo byamaze kabiri kubera yuko ubwo Mahavir yapanze kwita bogoshesha umusatsi wose akayimaraho kugira ngo akemure ikibazo. Umunsi wo kogosha rero wari umunsi w'agahinda byatari kuri bano bana bari kwinginga papa ati batobariye, ariko papa arabihorera barabogosha wangu. Ha, kuva uwo munsi rero abaturanyi batangira kuvuga wi, batangira kuvuga uburyo abana bahindutse abahungu neza. Abana rero nabo bamaze guhaga papa wabo wari kubakoresha imyitozo no kubagira nk'abahungu. Gita na Babita rimwe bakwepye imyitozo bigira mu bukwe igihe rero barimo babyina bahanishije mu kirori. Mahavir yaje muri icyo kirori Ewan nawe yahise akubita urushyi wa mukazi wabo Omkar kubwo kuba yatumye abana bana b'abakobwa basiba imyitozo. Ndetse nyuma kuri uwo munsi aba bana Omkar nawe abakobwa akaba kakoze ubukwe babicaye mu cyumba kimwe aho Gita na Babita barimo bijujutira papa wabo aho ngo bari kwifuza ngiye baba bataranavutse. Gusa bahise bakekeshwa na wa mugeni w'imyaka 14 ngo ubu ugiye gushyingirwa ku mbaraga z'ababyeyi be bamushyingira umuntu atigeze akunda Atanazi. Uyu mugeni rero abari kubaza abana bana ati sibo koko ari papa wanjye na papa wanyu, papa wanjye ugiye kunshyingira umuntu Atanazi ntigeze nkunda abe nacyo kugira ngo abone agafaranga murumva mubarinde. Ndetse umugeni akomeza avuga ati muri buno buzima baba babayemo aho umugore haba afatwa nk'ikibazo, papa w'abana Mahavir aba ari kubatoza kugira ngo bazagire ikindi kintu cya danje bigezeho mu buzima bwabo, ibintu uyu mugeni we ahubwo aba yagiriye ishyari. Akantu rero uyu mwana wabwiye bano bana gahita akabereka yuko nubwo papa wabo ari kubatoza byatari nta mpuhwe ariko byanze bikunze aba ari kubw'ineza yabo. Bityo igitondo gikurikiraho Mahavir agiye gukanguka asanga abana b'abakobwa bakangutse kare cyane batangiye imyitozo. Ndetse abana batangira kwitoza n'imbaraga byatari ku buryo bize no kurangira batangiye gutsinda Omkar. Arimo ashaka rero abandi bana b'abahungu bafite imbaraga bahangana n'abakobwa be, umupapa yajyanye b'abakobwa be mu irushanwa ryo gukirana yari igiye kubera aho ngaho muri karitsiye. Ariko kubera yuko abari baryitabiriye hafi ya bose bari abahungu abariteguye bahita batekereza yuko byaba ari icyaha gufata umwana w'umukobwa ukajya kumuhanganisha n'umuhungu. Gusa kugira ngo abumvishe Mahavir yazitangira kubwira aba bariteguye yuko ahubwo umurwano hagati y'ibitsina bitandukanye umuhungu n'umukobwa bizatuma abafana baza ari benshi. Ku munsi rero w'irushanwa abafana babisutse byatari abahitaho muri karitsiye bose baba baje kureba match ya Gita, aho umwana bamusabye yuko ahitamo uwo ari buze guhangana hagati y'uduhungu twari turi imbere ye. Umwana rero nk'umwiyahuzi yahisemo umwana wijeye muri abo ngabo bose. Abahitazi bose baratangara baravuga ati byanze bikunze sha bagakobwa bagiye kudiha baguhisoma. Agahungu rero nako kahita gafunga igisambo sakazi kagiye gutsinda, ariko match igitangira Ewan na Gita yaza agaterura
pa adimba hasi mu masegonda make cyane abantu rero bahita batangira gufana umukobwa ariko nubundi biza kurangira match irangiye umukobwa atsinzwe abafana barabara bizi bakunda byacite gite rero yatangira gutegura match ikurikiraho ndetse anabura ibitotsi neza hafi iminsi ibiri yose kuko kuba yaratsinzwe ya match ya mbere umwana rero yatangiye guhangana muri match zigiye zitandukanye aho yahanganaga n'udusore twinshi twinshi kandi dufite imbaraga ariko gita kudusore twose nubwo twamurushaga imbaraga abasha kudutsinda ndetse aba bana batangiye kwamamara ngaha muri karitsiye mu buryo bukomeye cyane ku buryo hamucuruzi wa busheri yatangiye gukoresha abantu bana ubwo yamamaza nk'uko papa yari yamusezeranije igice cy'inzozi cya Mahavi rero cyari kimaze kuba impamo ubwo yabonye imikufi n'imidari by'abana bimanitse ku rukuta byarasimbuye nkuko yari yabipanze nyuma rero igihe gita yaratangiye gukuramo bihagije ubu noneho aba yiteguye kuba yagiye guhangana ku rwego rw'igihugu gusa kubera yuko aba yakiranaga ku rwego ruri aho ngaho rwo muri karitsiye no ku karere n'ibiki n'ibiki Marvel abagomba gutoza umukobwa we noneho birushijeho kugira ngo abashe guhangana ku rwego rw'igihugu bityo rero ahita ava muri ka kazi ke ko mu biro kugira ngo atangire yikorera ibintu by'ubuhinzi ariko anamarana umwanya munini n'aba bakobwa arangije yanaguze ibintu by'ibiringiti bagomba kuzajya bitorezaho kugira ngo yereke abakobwa be amategeko n'amabwiriza y'ukuntu bakirana ku rwego rw'igihugu nyuma yo kwitoza rero amezi menshi umunsi warageze w'irushanwa ry'abana nyine ryo gukirana ku rwego rw'igihugu kubera rero ko gita yarasanzwe amenyere guhangana n'abana be kumurusha imbaraga mu kubye kabiri abangaba ari nko kuzimya buje utwana ngara dutsinda byihuze cyane utwo bamuherezaga twose ndetse bikaza kurangira atsindiye umudari wa zahabu amashuri yatakomeza nyuma y'imyaka myinshi aho gitano aba yatsindiye irushanwa ry'abakuru ku rwego rw'igihugu ari naryo rishanwa riba rinini cyane ryo gukirana mu gihugu cyose ndetse ibingibi bita bimuhereza ubushobozi noneho kuba yajya no guhangana hanze y'igihugu ndetse babaturage bo muri karitsiye basekaga Mahavili ubu ngubu bose abari abafana birirwa bavuga ati mbega umugabo w'intaribonye watekereje ibintu bya danje we imyitozo yo kugira ngo babashe kuba basokera igihugu gita byasabye yuko ava mu rugo akaza muri kada trenoma iba yateguwe na leta muri patiar gusa Mahavili papa afite impungenge z'uko uyu mukochi aba yahasanze witwa Paramode atazigera amenya intege z'umukobwa we n'intege nkeya ze bityo yagiye agiye kuvugisha uno mukochi kugira ngo amabwire izo ntege nke n'ibiki n'ibiki Paramode yahise agira umujinya ahita asaba n'umugabo ati mva imbere wa mugingo wewe niwe umbwira ukuntu nkora akazi kanjye uyu mugabo rero aba ari muri ba bagabo biyumva byatari yumva yuko ikintu cyose yapanze aricyo cyanyacyo ha abonye ukuntu n'umugabo bameze n'uburyo aba yiyemera Mahavili byarushijeho kumutera impungenge z'umukobwa we gusa papa ntayandi mahitamo abafite usibye kwitahira mu rugo nyuma y'ibingira Paramode atangiye imyitozo abwira abantu bakobwa yuko bagomba kwibagirwa iryo zose baryaga mu rugo imipango yose bakoreshaga na tekinike zose baba barize kugeza kano kanya kuko ngo bagiye kubeka tekinike ya danje ndetse kuva ku munsi ukurikiyeho yatangira gutoza aba bakobwa tekinike we abavuga yuko ngo ari tekinike ya danje ariko tekinike yita ituma gita ahindura uburyo bwe yari asanzwe akoresha mu gukirana ndetse bimwe mu bushobozi n'umukobwa yari afite byari ukwataka ariko coach amusaba yuko agomba kudefanda ngo kubera yuko ngo abone ari byo byiza kuri uno mukobwa aho ni ukuntu umuginga agiye guta umwana wacu atsindwa ndetse uburyo bushyashya aba coach n'abandi bantu bashyashya bituma gita atana neza agahita asubira inyuma mu buryo barasanzwe akirana ndetse umukobwa agahita atangira no gutereka umusatsi kuvugana n'ubusore byugatinze kurya ibintu byose ashaka uko abishatse n'ibindi bintu byinshi nyine bituma umukobwa atangira gutana no kugaga muri rusange gusa muri iki gihe kimwe wa murumuna we Babita nawe abamaze kugira imyaka ituma yakitabira ryashobora no kwegura igihugu ndetse akurikiza inama n'amabwiriza akitoza cyane nkuko na gita abarahoza abikora gusa umunsi umwe gita yagarutse mu rugo azaniye impano abarumuna be bose gusa uburyo umukobwa aba yafunze umusatsi n'agasuzugura bafite mu kiganiro yita bigaragaza yuko uyu mukobwa nyuma y'amezi make ya cyane rwose aba yarahindutse kuko ahita atangira no gusuzugura papa we atekereza yuko ngamurenze yibagiwe neza ibintu byose papa we aba yaramutoje nyuma rero kuri uwo munsi aba bana bavukana baba bari mu myitozo ubwo gita yita atangira gutakageza no gukabya ngo ya technique nshyashya wa mukocinga bamaze iminsi amwigisha Mahavili rero akibyumva yahise abwira umukobwa ati noneho ngwino ukoresha iyo tekinike turebe yuko bwa buryo bwanjye gakondo nakwigishije atari bwo unsinde papa n'umukobwa rero bahangana mu mukino utoroshye imbere y'amaso y'abantu ewan ari pa
ndetse Marvin agangana n'umukobwa akamurushya mu buryo bukomeye cyane gusa n'ubundi bikaza kurangira atsindwe kubera yuko amaze kwisazira amaze kuba muzehe ndetse igitondo gikurikiraho Gita yasubiye mu mujyi atanavugishije papa we kuko bari bahanganye mu buryo bukomeye cyane mu mashaka akurikiraho rero umukobwa ahise afata indege yerekeza Sydney aho yari agiye guhangana muri competition ya mbere na mbere yasohokeye igihugu ndetse ingiye abari make y'ingenzi kuri uno mwana ndetse ari n'ikintu yahoza rota kuva mu bwana bwe gusa match itangiye umukobwa yakiranye nabi ku rwego rwa nyuma kuva atangiye uyu mukino wo gukirana Ewan atsindwa asebye byatari ariko muri icyo gihe kimwe wa muntu umuntu we Babita nawe yari gutsindira umudari wa zahabu kuri uru rw'igihugu bityo rero abagomba kwiyunga kuri uyu mukuru we muri akada entrenoma kugira ngo nyine nawe atozwe bose bakomeze kurushaho kugenda bazamuka ariko muri umuntu we Babita we aza muri akada entrenoma afitemo akantu kuvuga ati byanze bikunze imyitozo papa yampaye niyo nzakomeza gukurikiza kurenza yaba coach nzasanga ariko nahageze atungwa no gusanga muri umuntu we Gita abameze nk'utarababajwe no kuba yaratsinzwe match ya mbere noneho muri umuntu we yibutse uburyo Gita atajya gasinzira yabaga yatsinzwe match yariyo yose niyo yaba ari imwe ibintu bita bimwereka yuko ko mukuru we aba yarahindutse byatari kandi nabi nyuma y'amezi make rero Gita n'ubundi mu yindi match ahangana muri international arongera agatsindwa ku nshuro ya kabiri ndetse bikongera kuguma gutya kuri match eshanu zose zakurikizo ku rwego rw'igihugu nta nimwe abasha gutsinda wa mukocere Paramode wamushyizemo imyitozo ya fake fake ahita abwira umugabo w'igihugu ngo ataremwe guhangana kuri urwego rwa international akanga kwemera yuko ari we wamuhaye tekinike n'imyitozo ya fake fake ayo yari gutuma umwana atsindwa igihe rero umwana yari yaraburije neza yumva ubuzima bwamwe karagiyeho umuntu wenyine yahise atekereza Gita ni papa we yangije yamamagaye kuri telefone ari no kurira aho yasabye imbabazi papa we kubwa buri kimwe Mahaviri nawe amarangamutima arazamuka kwa ko nta kintu na kimwe we yamufasha ewana nawe akarira kandi ubwo mu gihe cy'amezi atandatu ari imbere umukobwa abagiye guhangana muri competition ya Commonwealth aho abakinnyi bo ku rwego rwo hejuru guturuka muri ibyo bihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza babagomba kuzahanganira kugira ngo rero atoze umukobwa we hino rushanwa ryitegure Mahaviri yemeje kuzanga mu mujyi wa Patiala aho we na wa mukazini Omkara bakodesha inzu y'ibyumba bibiri hafi neza y'ahantu ya Akada Entrenomiri ndetse aba bakobwa babazinduka mu ibanga rikomeye bakaza handi kuri gito bakitoza amasaha abiri mbere y'uko imyitozo ya nyayo kuri Akada Entrenomiri itangira ndetse bibanza kugenda neza ibyumweru bikeya ariko nyuma biza kurangira barakoche muri Paramade ruvumbuye ko abakobwa babagenda umukuru rero wa federasiyo yaje kubwirwa iby'ibi bintu nyine rwa koche rwarabareze ariko Mahaviri aza gutabara abakobwa be bari bagiye kwirukanwa aho yasezeranya abayobozi yuko abakobwa agiye kubasiga akisubira mu rugo nk'ibisanzwe gusa nk'uko yabisezeranije umukobwa yafashije Gita kuri telefone kwanaliza amashusho ya match zose umukobwa baragiye atsindwa amubwira amakosa baga yakoze atuma agatsindwa ngibiza gutuma Gita rwose abasha gutsinda imyitozo yateguraga za match za Commonwealth zazigiye kuba ariko cya Paramode cyageze mu bijinya igihe umwana ku itangazamakuru yatangazaga yuko ngo papa we ari uri inyuma yuko gutsinda kwe n'ibiki cyashaka yuko agitaka yuko cyamufashije kandi cyaramaye tekinike za feke feke umunsi ishoma ryanya ryo rero ritangira Gita ntagakora neza muri round ebyiri za mbere anubwo cya Paramount yatangiye gusaba umukobwa gukora uburyo bwo kudefanda gusa Mahaviri wari uri mu bafana ahita atangira kubwira umwana ati wa takataka vuba mu bintu byo kudefanda akoresheje inama za papa we rero umukobwa yabashije kugenda abona utunota twinshi arimo akirana ndetse biza kurangira ino round ayitsinze ku manota 6 kuri 3 muri match ya semi-finale rero umukobwa yakiranye n'umukinnyi rurangiranwa kuva muri Nigeria Naomi murabizi abanyafurika bari ibintu by'ibirayi n'ibiki n'ibiki ariko nkuko kuri match ibanza nabo byagenze Gita akurikiza inama za papa akanyera atsindira utunota twinshi mu gatango bari gukirana ariko match bikaza kurangira bose bari kunganya baguye miswe nyuma rero bakubise iminota y'inyongera umukobwa ahita akora ikintu cyatanje cyahise gituma atsinda wa mukobwa ngo ni Naomi amutimbura hasi iyi match abayitsinze gutyo ibi byahise bimuhereza itike yo kujya kuri match ya nyuma finali muri interview ya nyuma ya match Gita yarongeye atangaza yuko impinduka mu mikiranire zose ziba zaratewe na Mahaviri wagiye amuhereza ibitekerezo papa we Paramode rero umujinyi yahise abigira intego yo kubyanze bikunze nawe agomba kuzatakwa kuri match ya finali nyine bakavuga yuko ari hubiri inyuma n'ubwo bari byo yo wawo ngaho kuri match ya finali rero abagomba guhangana na Angelina
umukobwa ukiranura namutsinze muri match ebyiri zibanze gita rero afitemo akantu k'ubwoba kubera ko buryo wakubanje yanakongera ariko Marvin Papoy amuhiriza courage amubwira yuko ibingibi atari umurwano uraho ngaho usanzwe kurwana na Angelina ahubwo ari kurwanya buri umwe wese utekereza yuko ngo umukobwa n'umugore ahandi hakwiye kuba bari suje mu gikundi bari gutunganya amafunguro no gukura n'ibiki n'ibiki. Ku munsi wa finale rero abafana bose binjira muri stade n'ibyishimo byinshi ariko Paramount akaza gutuma akagabo gatwara Mahavir ahantu mu cyumba cya stoke akahita kamufungiramo nyine kugira ngo ataza muri match. Ndetse ubwo nyuma match yatangiye Papa Mahavir adahari. Ibintu byaciye courage gita ntibyamushimisha. Mwache gitangira rero byihuse cyane gita yise akura amanota kuri Angelina ya mbere round ya mbere abarayitsinze ndetse no kuri round ya kabiri gita akora neza gusa Angelina aza kumuhindura tactique z'uburyo yatakaga gusa muri round ya nyuma umukino umucyamwe n'intoki gita rwose ku buryo Angelina amukuraho amanota ni yose abamuyoboye ku manota ni yose ha hamwe n'aya manota rero umukobwa wari kurushwa ndetse kandi ubwo hababura amasegonda makeya cyane kugira ngo neza umukino urangiye burundu. Gusa muri ako kanya gita yise yibuka technique Papa we yaramubwiye yitwa 5-point technique ari nayo umwana yita akoresha neza muri ayo masegonda 9 ya nyuma bikaza kurangira atsinze neza neza ku isegonda rya nyuma neza abantu babonaga ko yamaze gutsindwa ndetse anga ahita w'umukobwa wa mbere w'umuhinde ubashe gutsindira umudari wa zahabu mu mikino international yo gukirana ndetse nubwo iki kintu bari ikintu cya danger gusa kuba Papa w'abadahari bituma gita abona atari ibintu rwose bino ku rwego rukomeye cyane. Nyuma yari yamaze kwambika umudari indirimbo y'igihugu y'Ubuhinde yaracuranzwe ibintu byose byumvisha Mahavir aho yari ari yuko Ubuhinde ari bwo butsinze ndetse muri ako kanya hari umukirine waje afungura muri cya cyumba bari bamufungiranyemo ahita asohokamo aho yaje yongera guhura n'umukobwa aramuhubira byatari amunezererewe wo kuba amuhesheje ishema kuri uru rwego ndetse abanyamakuru aba YouTube murabazi bakunda byacitse bahise biringiriza Paramount bose bahita birukanira kuri Papa n'umukobwa we kugira ngo ari wibwire ibintu bitwika babaje kwibonera views ndetse aho ngaho tukomeza twereka amafoto ye nyayo yaba abakobwa bafoga abakobwa ngo kugeza kuri no saha n'ubu ngubu bakigiye uruhare mu guharanira uburenganzira bw'abagore mu Buhinde. Ya agafume kacu kuri munsi rero nanga karangiye nizi ko kabashimishije ariko guys nimukaje nyiyoje gukanda kuri like share ndetse natubwire hasi muri comment kuna gafume mwakabonye tunaboneho byumwe hariko kubashimira kuko the focus ubu twujuje 200,000 by'aba subscribers ubu no target ni 500 kandi ntago ari ibintu bya danger right byose ni mwebwe. Ya gusa kuri munsi nanga karangiye nizi ko kabashimishije ingiye the focus until next time peace.